Rwanda muri Uganda. Undi munyarwanda wari kumwe na ambasaderi Mukambage ni koloneli Eli Mutarambirwa wavuze ko yinjiye mu ngabo z'u Rwanda amaze gutahuka avuye mu mutwe wa FDLR. Nabaye impunzi mu gihugu cya Congo, ndi impunzi muri Congo Brazzaville, yewe ngaruka hano muri Congo, igihe kiragira byose mbivamo. Kirana kandi ko byagenze ndumva nta utabizi uri aha ngaha. Waje guhungira mu gihugu cya Congo Kinshasa, turwanaho mu gutuye tuzi ko ngo yadusubiza mu gihugu cyacu. Ariko wazapfa hata yabigera baje gukomeza tuza kugera muri Congo Brazzaville bituma naho kwira mu ntambara zaho zo guhoga Brazzaville igihe yigeze byari uko nawe tugaruka muri Congo Kinshasa ubwo twabaye muri Congo imyaka irenga 12 cyageze ngo mbabwire ko iyo umuntu ari hanze ari impunzi yumva cyane cyane byangura kandi atabanza gushobora ngo rero ibintu abenshi rero bibaza batese bari abantu buriya iyo bavuye mu bintu bya byo hanze by'igisigaye bityo babona gute navuze mu gihugu abanyarwanda ubu bariyunze buri wese arareba ibigomba kumuteza imbere ubu mu Rwanda iyi saha umwana aratangira ngo muri materine yabo y'amashuri y'inshuke akarangiza icyo bita turokome nta faranga yamatanze none kuri porogaramu bimeze ko azajya yarangiza nuza n'amashuri yisumbuye yose nta mafaranga atanze ayo ni amahirwe y'inyamutabo y'inyenyeri rero kiramuhira abure gutyo gusa kandi arimo kugira ngo azabeho abantu zo kuba ababyeyi barebera abana babo barebera ejo hazaza kuko bari kubiri kuri kubahambira ku buhungiro nta myaka ijana uba uzamara ku isi umuntu rero yagombye guhita ahubwo ati ngiye mpisemo ibintu bimfitiye akamaro ni ubwa mbere ngeze hano mu nkambi ya Nakivale ariko hari abantu bari banzi ndi muri Congo banzi ku nimero gusa tuvugana gusa yari azavuga n'uwari ntibari nanze FDLR ndi mu bantu bayishinze intore y'urubumbashi ndi mu bantu bayikore ku buryo buhagije ntabwo ari ikibazo na kimwe rwose ngewe ariko igihe cyarangiza avuga ni ngewe ndebye ibimfitiye akamaro bifitiye akamaro n'igihugu nuko neza bakuye muri FDLR ngewe ikibazo cya mbere ugiye ugeze mu Rwanda uravuga uti ese koko barabona uko baranyakira turabana gute ahubwo nk'uko nyine amateka ahinduka barakwakira neza mukabana bagushyira mu buzima bw'igihugu uko bugenda iyo ushobora kuba wajya muri universite urayikomeza ushaka muri secondaire ujyamo ugakomeza amashuri yisumbuye noneho udabishoboye atajya muri secondaire cyangwa ajya muri universite aho ngaho bamushakira andi mashuri y'imyuga aciriritse mujye mutegereza murebe kure munarebe rwose muti ubu mujya bwa kurangira nta muntu bazacyura ku ngufu ni icyo gusa cyo guhitamo ni uguhitamo ugataha utaba ushaka ukareba ukuntu wazuvuga n'igihugu kirimo noneho bakazaguha wenda ubwo cyangwa se ukaguha uburyo n'iki ariko nyine nabahitiramo ko buri wese yagera mu Rwanda yashakaga muri business aha ngaha mu Bugande Kenya n'ahandi hose koloneli Eli Mutarambirwa wo mu ngabo z'u Rwanda impunzi zarakivare nazo zahawe ijambo ndakibaza nyakubahwa koloneli cya kabiri nkibaze minisitire ushinzwe impunzi mu Uganda cya gatatu ndakibaza nyakubahwa ambasaderi cya kane nkibaze ukuri haseri mu Uganda ikibazo mbazanya ku wa koroneri atubwiye amagambo menshi kandi meza yuko mu Rwanda ameze ariko wenda ari yagiraga asa n'uwabwiraga abantu bamaze imyaka nka 40 bataba mu Rwanda nagira ngo mumenyeshe ko bamwe mu mpunzi turi hano harimo abaherutse guhunga mu cyumweru gishize abahunze mu mutangiriro z'uyu mwaka cyangwa 2010 ku buryo tuzi ne dushobora kuba dufite n'abantu babaye cyane mu Rwanda kumurusha kuko nyine kuko yabuze yari amaze igihe mu mashyamba tukaba dufite amakuru menshi ku Rwanda kumurusha mu makuru dufite kandi yizewe tuzi ko ari abantu bajya bataha bagera mu Rwanda bakarigiswa cyangwa bagahitishirizwa mu magereza icyo ngicyo ntacyo akivuze wenda kubera inyungu za politiki niyo mpamvu yabitubwiye ariko nagira ngo mubaze ko atubwiye ko yakoranaga na FDLR ubu ngubu akaba yarahisemo gutahuka kandi akaba yari umwe mu bayobozi bayo none ko FDLR mu byirego harimo guhotera abakongomani kwica abantu uburenganzira bwa muntu waba witeguye gusaba imbabazi abo wahemukiye cyangwa ko FDLR iri mu bantu ubutabera mpuzamahanga barajya ibyaha by'ubwicanyi n'intambara witeguye kuzitaba ubutabera kugira ngo usobanure ibyaha warakoze ikibazo cya kabiri nagira ngo kibaze nyakubahwa minisitiri wa Uganda
yatubwiye ibintu byiza byinshi ariko nagiraga ngo mubaze niba Uganda yiteguye kuzaha ubwenegihugu impunzi z'abanyarwanda zaba zagaragaje ko zidakeneye gutaha ndabaza umukuru wa HCR ikibazo cya gatatu guhagarariye umuryango mpuzamahanga ni byiza batubwiye ko mu Rwanda nta ntambara iriyo kandi turabyemera ariko mu mategeko mpuzamahanga agenga impunzi dutekereza ko icyo bashingiraho bemerera umuntu kwitwa impunzi atari uko yahunze intambara gusa kandi mu makuru yizewe dufite n'uko mu Rwanda hariyo impamvu zirenga igihumbi zishobora gutuma abantu bahunga birimo guhungira abantu gusa kwica abantu gutwara abantu ahantu batazwi kubuza abantu ubwisanzure n'ibindi nari nagira ngo mubaze ese HCR ijya kwemeza ko igiye gukuraho ubuhunzi ku banyarwanda ninde wari wayibwiye ko abanyarwanda bose bahunze intambara gusa nyakubahwa ambasaderi ibintu yatubwiye ni byiza bijyanye na politiki y'igihugu ariko namusabaga kugira ngo agire ibyo atubwira byihariye ku bijyanye na politiki y'igihugu kuko raporo z'imiryango mpuzamahanga kandi yemewe zirimo nka Amnesty International y'umwaka wa 2011 igaragaza ko mu Rwanda hariho guhohotera uburenganzira bwa muntu ku buryo bukabije icya kabiri turamusaba kutubwira atubwire ku butabera bw'u Rwanda dusobanura uburyo hashobora kubaho ubutabera bureba uruhande rumwe rw'abanyarwanda n'icyo avuga kuri gacaca cyane ko imiryango mpuzamahanga myinshi yagaye imikorere yayo kubona abantu batize amategeko bicara bagacira imanza abantu zirimo kubafunga burundu gahunda zigenda zitera imbere kandi ndamushimira ko yavuze ko ibibazo igihugu cyacu cyagize byinshi byaturutse ku mateka mabi yagiye aranga igihugu none ko n'ubu ngubu ubona ubutegetsi buriho mu Rwanda bukomeza nyine kwicara mu mateka natanga urugero nko ku bijyanye no kwibuka twese turabizi abantu bishe abandi ku manywa muri 1994 ni byiza ko tubibuka ariko nagira ngo mubaze aho leta yabigeze iteganya kwibuka abanyarwanda bishwe n'abasirikare ba FPR barwana abiciwe mu makambi yo muri Congo n'ibindi bihugu bidukikije n'abandi leta igenda ikomeza kwica ahantu hatandukanye icya nyuma ndamubaza icyo atekereza ku kuba umunyapolitike cyangwa undi wese ugize igitekerezo atanga kinyuranye n'ibyifuzo by'ubutegetsi leta imuhemba kumufunga ngira ngo ahari nange bimvuze ndi mu Rwanda sinabivuga murakoze nyakubahwa ambasaderi mbanje gushimira abantu bose baje kudukangurira gutaha bari abashyitsi ndebe hariya by'umwihariko HCR ndetse na leta ya Uganda njyewe amagambo avuga ni makeya kuko bimwe buriya mugabo yamaze kubinyuramo yabivuze byinshi twari kuvuga ariko ibibazo mfite ni ibibazo bibiri ikibazo kimwe ndakibaza ambasaderi w'u Rwanda nasanze aha ngaha avuga dore ko njye naje nkasanga bigeze hagati ikindi kibazo nkaba nkibaza umukuru wa HCR ambasaderi yavuze yuko u Rwanda rwose ari rwiza ari amahoro ndetse yuko rurimo no gutera imbere cyane kurusha agaragaza ko rurusha ibindi bihugu gutera imbere ndashaka kumubaza niba iyo burya ibihugu bitera imbere njye nzi yuko n'isi bitera imbere u Rwanda niba rutera imbere noneho Ubugande bwo bukaguma bwiyicariye ubwo nkongeraho no kuvuga ngo twebwe aho turi ahangaha ntabwo twishimye kuba turi impunzi kuba impunzi koko nta muntu ubyishimiye ariko abantu benshi bariyandikishije barataha ndetse nanjye ndumva ndi umwe mu bantu bagiye nkongera nkanagaruka nkaba nshaka kubaza rero niba bariya bantu batwiciye cyangwa se bakoze ibyaha mu Rwanda kugira ngo bamwe yongeze ahangaha avanamo ingofero bamenye ibyo nshaka kuvuga uriya mugabo koroneri tubiye hakurya y'ikiziguro yaraje iwacu atsemba umuryango yica abantu ikarambi gihamye irahari we urumva uriya mugabo nzagenda nkabana nawe mu buhe buryo ko cyatabigaragaza hano muri na Kivari muvuze kenshi na Perezida Kagame aramuzi kuki atabigaragaza ngo avuge ati uriya muntu iriya mpfubyi yasigaye reka ngira icyo nyikorera ikindi kibazo iyo turi aha ngaha ikibazo ubwo ngiye kukibaza aba HCR umukuru wa HCR aha ngaha iyo turi aha ngaha tuvuga ibibazo byacu twaranditse impapuro twarabajijwe twakoze ibiki hano hari impunzi zitandukanye hari abanyarwanda hari abakongo hari abasomaliya hari aba Eritrea bamwe bajya imbere hariya bakavuga ibibazo byabo bikumvikana
ariko umunyarwanda yageze muri office akavuga ibibazo bye bifatanye n'ibintu n'ibyo yahunze cyangwa nuko ashaka guhinga ubuhungiro wenda ngo amujyane n'andi hantu baravuga ngo ngo uri umunyarwanda ngo ibibazo byanyu ngo biri ku ruhande ndashaka kubaza niba muzi ko impunzi koko ari zimwe ndetse zinganya uburenganzira perezida w'u Rwanda afite kintu ki cyangwa se akomeye ate ibyo bihugu bindi byose birekura abantu babo bakagenda hanze bitewe n'ibibazo byumvikana sinumva uburyo babaza abantu ibihumbi bigera muri bitatu ibihumbi bitanu uvuge ngo bose batsinzwe sinumva niba iryo shuri twigamo ari ishuri iki ngiye ndashaka kugira ngo umuhasera nsubize impamvu ibibazo by'abandi bitambuka abasomaliya bakagenda abakongo bakagenda twebwe ibibazo byacu bikaguma hasi ngo nuko turi abanyarwanda twakoze iki murakoze murakoze cyane ku ijambo hari ikibazo nshaka kubaza ambasaderi w'u Rwanda nyakubahwa ambasaderi wavuze ibyiza byinshi by'u Rwanda ko ari byiza turabizi dukunda u Rwanda turi abanyarwanda koko ariko dufite ibyo twahunze mu Rwanda hari ibibazo byinshi byo kurenganya abantu byo gukatira abantu n'abantu batize bakabakatira kandi bari no hanze batabanje no kwiregura urazi nk'ikibazo dufite duhure ku banyarwanda twese kweza turi abanyabyaha ngira ngo nawe uri umunyabyaha ariko mbabareba ndakuba mbivugiye hano inkiko mpuzamahanga ziragushaka kimwe no kurwa ntangira wari ushaka aho guce nagusaba ni uko twakemura ikibazo cyacu mu banyarwanda tukababarirana tukareka kugira ngo dukandamize bamwe abandi tubashyire hejuru nicyo nagira ngo nkusabe ngo utume kuri leta y'u Rwanda mugerageze kureba ukuntu mwaduhura nk'abantu bafungiwe ibibazo bya politiki abantu bafungiwe ibibazo by'uko bakoze ubwicanyi 94 ngira ngo nawe ntabwo uri umwere kuko uri kuvuga ku rugamba uriya muvandimwe wanjye koroneli ntabwo uri kunyimuka ngira ngo twabanye urusiriyotona ni byiza cyane ko wajya kutubwira ko mu Rwanda watawe tuve muri FDL ariko iyo ubanza ukabwira mukuru wawe turi kumwe hano mukuru wawe ari hano nawe uri kumva byari kuba byiza dufite abana bageze ku 8 bari hano mu Bugande none nawe wibereye hano waje kutubwira ko nawe ari hano none rero nagira ngo mbasabe mwe kugumya kutwirukanka kuko ibibazo turabizi twahunze ahubwo mugende mukureho inzitizi aho kwica gitera mwe iki kimutera sibyo ntabwo